Jungle. Imana izabane namwe. Yewe, ni umugabo rero ese kandi ni ibiki byo gutangira kurya inkoni? None kubisa batahera, sinakubwiye gukubita abasakuza. Ariko wari wambwiye ngo ukoma wese mukubite. Ariko noneho rwarwana barakwera. Ibisa nabyo wabihaye ijambo. Sigaho ni data bukwe. Ndebera kandi twibagiwe inkoni. Wese ko wazanye inkuyo gusa gito tandabonetse vitamine, nabyibagiwe, bari wowe utangiye ugize ngo iye ndi vitamine iryohera bose, ndi nkataza kurekera ya rwema hicara ngo izi imbaraga ngana urugamba. Guma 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 guma. Ngira ngo murababona ku bahungu banjye. Inka yanjye ishoka manu manu. Igakamwa dongi dongi. Igahoza inka mu ruhongore. Abashumba bagahorana itoto. Ye, umva rero wa musore we, nkubwire: umuriro utinya amazi, amazi agatinya ifu, ifu igatinya umwuka, umwuka ugatinya umugore, umugore agatinya inkoni, inkoni igatinya umuhoro, umuhoro burya nawe utinya ibuye. Rero wa musore we, uyu mugeni wacu rwose ntukamukubite, ni muziranenge muzirazuba, ni umukobwa wacu. Umva rero nkubwire nawe wa mugeni we, nusanga yo muramukazi wawe agashaka kukunaniza, uzamukorera icyo ashaka, kuko ntabwo aba yarakubyaye. Ugize ngo Iyo nusanga yo nyoko bukwe wawe agashaka kukunaniza, uzamukorere icyo ashaka, kuko ntabwo aba ari nyoko wawe. Urubyiruko nimwumve iyo nimba, abakobwa nimwumva agahinda ko gusiga ababyeyi ukagenda. Dorera kandi gitangiye kubariza, ngaho se gira icyo ukora ubasize. Samoya mu rugo, samoya mu bukwe bwose, samoya samoya. Ahiye koko. Mwumve, Rukara nadufashe aduherekereze abatahira bacu bajye kureba inka mu rwuri. Urugendo mwiyemeje. Muze, nta nkoni mufite, nta kibazo ziriho. Biyemeje kurushinga imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Guhera ubu mubaye umwe, tubifurije kuzabana iteka mu bwuzuzanye no mu munezero. Ruti ruciga umugabo rwa nzunga ya rumihura yitwaza rutsinda na rutagayiraye ku rukara bitwara ibangukira dawe imijyuri ya rukumba. Nkumbuye inyogaruzi niyo mageragere yogeye inkamagaza amazi akazayigera mu nda, na rutagenda mu kimena cy'impunzi, inyana z'inkesha zihunza Ababirigi muri cya cyago cya rumanura. Iyi ni inganji iganje ubwiza, nawe uzaze wihera ijisho ngo akatagurutse ntikamenya iyo bweze, kandi ngari inkombe ziriho inkongoro ziteranira. Komeza use kuzarwara umwete. Ugize ngo Ya vitamine ya nka gatumwa. Ako ni kingiza. Ariko buriya bwari ubusenzi cyangwa yari ikintu w'ibiro 100. Yawe, iyi nta nkirimo. Aba batahira bacu bavuye mu rwuri nibatubwire uko inka yacu bayisanze imeze. Yawe, ni uruka rubi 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 cyane yawe. Ubonye ngo ntangire icyivuga ngo ndi kuvuga amazina yarwo. Ningeramo hagati rukore ku muhu. None se uwo munuko niwo utumye muza mwasinze? Ugize ngo Mubahereze mikoro, ndabizi barabishobora. Iyi mikoro rero kanyifunga ubushize nayo yahaye cya vitamine ifunguye kiyivugiramo anda. Biruka mutamushobora rwa nta mushori wacu batasesinze. Cimaye cyayifunze. Nkawe wakisomeye kurwagwa uri kurwana n'iki? Buri akira sha mwana we. Vitamine hariya bavuga bafite urwagwa ari inturi. Ugize ngo iki? Fata iki kimikoro. Arakoze arakubita. Vitami uriye kurakubona. Kare ugenda ukagaruka uri. Vitami uri kuba ari ubutaka butari kugenda. Imbuga bayisijije nabi. Byariho ubu abo bantu bari gukora icyaha. Ugize ngo iki? Ariko se musore wa rongoye, ubu iki kigore washatse uzagishobora wowe? Yewe, ibi bintu wakoze wowe ntabwo ubizi wa musore. Ariko ukwe. Mumfashe mubikubite, nimushake mubyice. Ngo badukubite? Badukubita, badukubita iki se? Ngaho ntibakubite. Yesu we! Umuhanzi muzima wajya muri kanagaza yambaye bodaboda. Aba we iratanyirire. Ahubwo se uretse Fata fast, ikirere ni ibintu mbaya. Mbere kuri Ngaho nyumvira. Tuzagumana be agodayi. Ukunda abantu bari gukunda, ukunda icyo wanjye ubivangavange mu buryo bisekeje. Arira hariya. None se uwo munuko oya nyine mubanze musubiriremo. Uwo muntu utumye musenga. Action. Vuge cyane. Ushize bayamo. Action. Ubushize. Ntabwo wamutwara. Ubushize mwana. Amabara ye, amabara ye. Uyu musore ibintu atuzaniye. Wa musore we nawe usize mbasi watwiciye umugeni none baragarutse. Bamwiciye wa muhungu. Cyane ntabwo warebye umutahira patiwari. Yagiye vitamine yaramuguye imbere. Ayiye koko.